uyu muntu urimo kuvugira rugagi umubaze urusengero rwa rugagi afite inzu imuhanga sibyo igice cyo hejuru kibamo rogi icyo ku ruhande kibamo butike ikindi yari yarakigize urusengero wowe nubwo waba uri umupagani aho hantu hakwiye kuba ari ku rusengero kuri rogi no ku tubari oya ntabwo bikwiriye biri mu nzu y'uyu mwisi umushumba ibintu byaba ari ukuri ikinyoma niyo mpamvu nakubwiye ngo kuvuga umutegarugori umutima w'urugo ukamuvuga ikinyoma mu by'ukuri biragayitse biragayitse biteye imbabazi biteye imbabazi nta muhanga bifite etaje ahantu twakoreraga ni mu karere ka Ruhango yego none se yabayitiranya muhanga na Ruhango ashobora kuba wenda ari igihe wavuze nabi iyo mijyi wenda niyo Ruhango cyane bari muhanga ni muhanga yavuze yego sibyo none se akarere ka Ruhango na muhanga ntago yabimenya icyo ni cyambere cyakabiri ko wavuze ko ari umunyamakuru w'umwuga yego sibyo yego bimunanije iki kuva Kigali kujya apana kumva ibyo yumvise yatoraguye akagera kuri tere akavuga ngo nahabonye ya etaje nabonye UPI iyo nzu mu karere bayimpaye nasanze ari ya Bishop Rugagi ni gute inzu ya Bishop ishobora kwinjirwa mu rusengero nibi Rugagi yaguze Land Rover igura miliyoni 180,000 sibyo baje gufunga insengero basanga nta rusengero agera rwujuje ibisabwa miliyoni 180,000 ntago hava mu rusengero none si uyu muvandimwe avuga ngo Land Rover ya miliyoni 100,000 najyanye nawe aho nayiguriye abona fagitire yayo azi uburyo yaguzwe azi uburyo nayibonye muri Canada niba na gift ntabizi tureke byose uburyo bwayo arabizi tuvuge nk'umunyarwanda kazi cyangwa umunyarwanda muri Canada ubizi ubuhamya bwabyo iyo yicaye akamureba amubona gute nyine niba murimo kuvuga ko ari umuntu abantu baharasinze yego nge nawe twaravuganye arambwira ati hari video dufasha umuntu simbyanze ariko ntuzane mu bapasiteri b'inyangamugayo wakoze ikihe gikorwa wagiye Canada wubatse itaje ugira ute ariya amafaranga yakuye muri iyo business itari mu rusengero niba nta kindi kintu afite mu mutima we adashaka ko abantu bamenya ukuri kuko niba ari umunyakuri uhisha abantu ukuri kubera iki kuki uha abantu uburozi yego aho kugira ngo ubahe ukuri kuzuye niba hari icyo unyumvaho nk'uko yakubwiye ngo unsange yego ukaba waje we byamubujije ki kugira ngo asabe audience ansange njya mbona yahaye audience yasabye audience abavugizi ba guverinoma yego kuki abanyamadini atabasanga ubutakirana uzakora uzamba ari ibintu mutumba wabonye umutumba utinama akagenda akarenga imigabane akagenda ibirometero 80 akajya asengera kuri Zoom uwo muntu abaho kugenda kwanjye mfite inzandiko ndazifite n'ahantu nazikwereka yego wabyumvise zinyemerera kugenda nduvuga ngo sinshobora kugenda ngo ngiye gufungura itorero ahandi headquarter itabizi taha uburenganzira na headquarter nduvuga ngo ndazifite impapuro ndazifite genda ufungure mu Burayi genda ufungure Amerika genda ufungure bifite inzandiko ndazifite yego so umuntu iyo yicaye hariya ngo arashirize kumva ngo pyango agiye kana umutegarugo rubeshya mwokabyara mwe nuri rugagi muvugira ni mu mbwira itorero rye ribahe uyu muntu urimo kuvugira rugagi umubaze urusengero rwa rugagi yakubwiye ngo ni ikiri dimu rifite ubuse nk'umukristo wari dimu ngo nta n'urusengero mugira mu Rwanda reka nkubaze nk'umukristo wumvise mutesi wari dimu uzi igishushanyo mbonera cya Redeemed cyagiye kuri headquarters za Redeemed muri Kenya
cya Kigali icya Ruhango gishushanyo cy'usengero rwa Ruhango meya narakimweretse yego inyubako tugiye kubaka Ruhango nabyeretse meya ababishinzwe sibyo nk'abantu dushaka iterambere ry'ibyiza mu gihugu none se arashaka kugira ngo nubake urusengero rw'igisharagati badashaka arashaka kugira ngo twubake urusengero urwa rukarakara se ngo none twereke ko hari igikorwa cya rukarakara cyangwa twubake ikintu giha vision y'igihugu cyacu aricyo twese duharanira nagiriwe amahirwe yo kugenda gutera ijisho ahandi nagiye guhaha ahandi ngiye muri igihugu cyanjye kuko ntagikunda sinabitekereza nakubaka bya bifindafinda nyine ejo ngiyewe n'indi uri hejuru niya kuko ubutaka turabufite ejo leta yazi kavuga ngo etrikava ngo ibi bintu ntago bigendanye yego no a man of vision umuntu ufite vision ntago yihutira kubomba iki bintu bidafatika ashiraho ibintu bifatika shuti bakunzi badia wacu TV nanone twongeye kubasuhuza bakunzi bacu aho muherereye hirya no hino mu ntare nye zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda n'abari mu mujyi wa Kigali ndetse turasuhuza abanyarwanda bose batwumva baherereye hirya no hino mu bihugu bitandukanye ari abari ku mugabane wa Afurika n'abari ku mpera z'isi ibwota amasimbi turabashuhuje kandi turasuhuza abakunzi bacu bavuga ikinyarwanda cyangwa bumva ikinyarwanda hari abakongomani bavuga ikinyarwanda hari abagande bavuga ikinyarwanda hari abatanzania bavuga ikinyarwanda ubwoko bw'abaha n'abashubi turabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi twifuriza gwa mukaronka hano ku Idea wacu TV nkuko twabibabwiye kandi tukabamenyesha ko channel yacu ari channel ya Gikristo ndetse tubagezaho ukuri ukuri nyakuri ntandaro ushobora gusanga uretse hano kuri Idea wacu TV niyo mpamvu rero akakanya nkuko muyibona imbere ya kamera zacu turi kumwe n'umushyitsi umushyitsi udasanzwe ubu duherereye mu karere ka Kamonyi umurenge turi mu karere ka Kamonyi aho twagiye ahantu bita ku Ruyenzi tugiye gusura Bishop Rugagi ndabizi ko abakunzi ba Idea wacu TV mwari mwaradusabye yuko twazabashakira Bishop Rugagi ndetse tukamuganiriza bimwe mu byo mwasabye ko twamuganiriza ku biganiro tumaze iminsi dukora kukuri kwagiye kugaragara cyane cyane ku bintu bitandukanye bigenda bivugwa ku bakozi b'Imana ndetse na Bishop hari byagiye muvugwaho rero muri rusange tujye kuganira na Bishop Bishop ni karibu kuri Idea wacu TV murakoze cyane ndabashimiye kuba mwigomwe mukaza mu kirere kitameze neza yego mukaza kugira ngo tubashe kuvugana murakoze buriya iyo ushaka kumenyesha ukuri abantu ugusangaho kuri nabyo byiza ni nabyo byiza burya harageze ko burya ikinyoma kiranduka ukuri kukaba guhamye kukagumaho ibihe byose ko kukuri bavuga ngo kuri kuganze yego Bishop mbere yuko dutangira twasaba ko mwasuhuza abakunzi bacu hari abakunzi bacu wenda ariko bwa mbere bababonye ariko nabwo bwa mbere bababonye no kuri Idea wacu TV usibye ko bashobora kuba basanzwe bakurikirana ku yandi macano ariko ni ubwa mbere tubakira hano kuri Idea wacu TV ndasubuza abantu bose bashobora kuba bakurikiye ikiganiro cya Idea wacu TV kandi n'abantu bose baza kuri iki kiganiro ukeneye ukuri wese yabasha kuba part of this wonderful channel kugira ngo bigende neza kandi birusheho kwagura imitekerereze y'abantu no kugaburirwa neza yego murakoze cyane bisho mbere yuko dutangira iki kiganiro sinzwe namutwemereye twabanza mwabanza mukasengera abakunzi bacu Travis neza ko Imana igibakoresha imirimo ikomeye
ababyemera n'abatabyemera icyo tuzi cyo nuko Imana ijye bakoresha kandi abantu benshi turabizi ubuhamya burahari n'abajya kuri Dia wacu TV ku kiganiro duheruka kugana tugaragaza kuri kubyo bagiye babavugaho by'ibinyoma bagiye batanga uhamya bw'iby'Imana yagiye bw'iby'Imana yabakoresheje bagasubizwa bakaruhuka rero natwe twasabaga ko mbere yo gutangira kiro kiganiro ubwo tugira umugisha wo guhura namwe ko mwabanza mukadusabira umugisha Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti shinge ku ijambo umwami Yesu yavuze ngo muzamenya ukuri kandi uko kuri niko kuzaba batura tugeze mu minsi iheruka iyindi aho ikinyoma cyafashe intebe ariko iyo ntebe ikaba igiye gusenyuka kuri kukaganza Imana ikihesha icyubahiro ibihe byose humugisha buri muntu wese ugiye gukurikira kandi uduhe kuyoborwa n'umwuka wawe bidaturutse mu bwenge bwacu ahubwo tuyoborwe nawe tugire n'ibiganiro byiza ndagushimye kuko wanadushoboje gusoza iminsi 40 y'amasengesho uyu munsi ukabana natwe kandi bigasozwa n'iki kiganiro icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu amen amen urakoze bisho twifuje ko twaganira ku inkuru yagiye ibavugwaho hari inkuru twakoze mu minsi yashize ndetse abantu bayivugaho ibintu byinshi nyuma yo gukora ubushakashatsi mbere ya byose hari umupasiteri dukorana yabuze uko aza ariko yambwiye ngo niduhura mbanze nkubwira uti umubabarire Yego. Kamubabariye mu izina rya Yesu. Kandi natwe nk'abakunzi nka Dia wacu TV utubabarire. Hari isura twari twaragufashemwo iyo sura tutaramenya ukuri. Yego. Ndetse tari n'ikigano twiyeze gukora nko mu myaka ibiri ishize. Gisa n'icyangiza isura yawe. Ariko tumaje gukurikirana tugacukumbura. Kwaje gusanga ari ikinyoma icyo kinyoma twaye tugikuye ahandi kandi ikinyoma cyasakaye hirya no hino ku isi ne kuvuga mu Rwanda gusa bavuga ngo Pastor Rugagi ni umutubuzi bavuga ngo Pastor Rugagi abwira abantu ngo nibazane ubukene bwabo bamujugunyire akabaka amafaranga ariko nyuma tuje gukurikira dusanga iriya nkuru n'akantu gato bakase mu kibwiriza uri gufasha wari uri gukorera ubuvugizi cyangwa uri gushakira inkunga umukene tumaje kukibona cyadukoze ku mutima twumva dukubiswe n'inkuba dusigara twibaza umukozi w'Imana tuzamukore ngo tumusabe imbabazi kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ni wajya gutamba igitambo cyawe ukibuka ko hari mwene se mufite ikibazo umusange umusaba imbabazi rero mu byukuri bisho icyo kiri muri kimwe mu cyatuzanye ahanga muri biro yawe tumaze igihe tuyishakira twe twaturutse ahantu kure nta nubwo twe turi abanyakigali nk'abandi twaturutse mu ntara za kure za kino gihugu ariko icyatuzanye cya mbere ni icyo ngicyo icya kabiri ni ukugira ngo tuganire kwivuga butumwa n'umurimo w'Imana mu Rwanda muri kino gihe ukuhagaze rero dutangira ikiganiro cyacu twagira ngo duhere kuri iriya nkuru biriya byaje bite murakoze cyambere na mbere reka mbanze mbohora imitima yanyu yego imbabazi z'Imana nizo zituma tudashiraho yego kandi bibiliya ivuga ngo mwene so nakosa akamenyeshwa ikosa rye agahindukira uzaba ubonye mwene so mwiza yego ni ku ijambo ry'Imana rivuga Yesu yigeze kuvuga ijambo aravuga ngo nta wabuza ibitsitaza kuza ariko ubizana azabona ishyano yego umuntu uzana ibitsitaza ninde nuwemereye kuba umuyoboro wa Satani akamukoresha akamamaza ikinyoma kigasakara hose kikitwa umugabo umwe yigeze kuvuga ku nkuru yego ukuri kwagiye koga
gufata imyambaro yako kumanika ku gati kari karaho ngaho hanyuma yinjira mu mazi ajya kwiyuhagira hanyuma ikinyoma kiraza gifata ya myenda y'ukuri kirayambara kiriruka yego hanyuma ukuri avuye mu mazi ngo aze gufata imyambaro ye yasize ahantu yari iri asanga ya myambaro ntayihari ukuri kwayifashe ikinyoma cyayifashe abona arimo kurenga yagiye yego agerageza guhamagara no gutaka ariko ikinyoma gikomeza kwirukankana ya myenda kiyambaye niyo havuyemo rya jambo rivuga ngo ikinyoma cyambaye ukuri ukuri ubwo ari ikinyoma cyambaye ukuri ikinyoma cyambaye ukuri ukuri ikimbabaza si ikintu cyoroshye yego ni wa mwana uwumva ubutumwa uyu munsi yego akabona wa muntu ari imbere ya kamera agafata aka video k'umunota umwe n'amasegonda 48 yego akagasakaza kitukuri akitukuri akitukuri yego kandi kwambaye iki ikinyoma ahantu narindi hari hicaye ibihumbi by'abantu bari kukujugunyira ubukene bari kuvuga ngo barajugunya bwa bukene aho ngaho hari hicaye ibihumbi by'abantu yewe sinigeze mbahamagara nige wakoze ku mutima nkozweho yego numuntu ubeshkwaho n'ibihumbi bitatu umugabo we afunguwe numva ikiniga kiramfashe mfata amafaranga mufuka wanje nige wa mbere wabanje kubimburira yego ngiye kubona bona abantu batangira guhaguruka baza kunga mucyo nakoze nawe nahamagaye yego video muzabibonaho nga video twarayerekanye yego mwarayerekanye yego hanyuma abantu abadafite amafaranga bamuhi inkweto abandi bamuhi imyenda abandi babaho dukostime n'udusaha abandi babaho dutelefone ubona rwose ko bafite twese tukabagira impuwe nk'umuntu ubeshwaho n'amafaranga make yego noneho ndavuga ngo aho kugira ngo bakomeze gucaracara hariya kuruhimba imyenda n'iki reka mbafashe nari no gufata umudiakoni ye yego ariko nk'umushumba ndavuga reka igikorwa cyiza cy'ubuntu reka nyifatire mu biganza ushaka noneho nawe gukorera uwo mugisha wo gufasha umukene nazi tufasha umukene yego ngendera ku ijambo Yesu yavuze yego ufasha umukene abafashije jewe yego ndavuga rero nta muntu wafasha umukene ngo Imana izabure kumwibuka nawe izafata ubukene bwawe bujugunye uko nawe urimo gufasha uyu mukene tugiye kujugunya ubukene bwiwe numva ngo bagenda bakatu two tuntu yego tuvuga jugunya ubukene ariko nibavuga intego yo kuvuga ubukene yego kuko baragafashe kare ya kavideo banakadubura inshuro nyinshi barakadubura inshuro nyinshi yego narakabonye suko tudafite nari dufite televiziyo dufite aba editor dufite ikiganiro ahantu nicaye amasaha iteraniro nigishije amasaha 8 mpagaze amasaha 8 nicaye mu iteraniro amasaha 8 yego mu masaha 8 ufate akantu k'umunota umwe ariko burya hari ikintu nigeze niga nigeze menya burya umuntu wabanje umuntu wakubanje yego akabanza kwamamaza ikinyoma ugahita uza ukurikiyeho vuba byitwa ngo hari ukwiregura bya bindi bajya bavuga ngo ni umuntu w'amatakira ngo icyanga n'ibindi kwisobanura yego shingira ku ijambo Yesu yavuze ngo umuntu nakwambura ikanzu umwe n'umwitero nagukubita urushyi ku musaya umwe umwe n'undi musaya nawe akubiteho yego twebwe nk'abakristo hari ibintu dukora nubwo tukaba tubifitiye uburenganzira bwo kwiregura no kujyana umuntu mu nkiko kandi preve turazifite z'uko yaduhemukiye aho ngaho niho twibajije tutese bari abanyamakuru yego bakwamamaje kuriya wenda nk'urugero nk'umunyamakuru jyewe inkuru n'abanarayibonyeho mfitiye gihamya
ni nka Mutesi Scovia yego ari mu bantu bayamamaje cyane yego n'ejo bundi vuba hangaha muri mu gihe kitarenze nk'ameza birashize inde Mutesi Scovia yego yarari mu kiganiro yongera no kugarukaho avuga ngo ubukene barabukujugunyiye ngo buvana mu Rwanda ubujyana muri Canada kubera iki iki gihe cyose cyari zegera hariya kuko ubu ngubu abashumba twebwe nange ndumushumba tugushinja kuba rwe watugambaniye isengero zikaze kugenda zifungwa cyane yuko kari akantu kawe kagaragaje ko icyo turi gukora mu nsengero turi kwiba muri kwiba turi gutubura abaturage b'u Rwanda tugwa ngo batujugunyira ubukene mu byukuri kuki mwaba mutara shyize kuri hanze ndabivuga mu buryo bubiri ndabivuga mu buryo bw'umushumba yego nongere kandi mivuge nk'umu mu ruhande rutari rw'umushumba yego nimbivuga mu ruhare rw'umushumba nk'itorero tugira abajyanama benshi yego nabwo iki icyemezo ngifata ku giti cyanjye tuba dufite abajyanama benshi babona ibyo bintu kuko nk'itorero nk'abantu bicaye hariya iyo babonye nka Mutesuriya umuntu wese wicaye mu materaniro wakurikiye televiziyo irimo guca live yego akabona Mutesi ari kuvuga ayo magambo n'umutegarugori ufite urugo cyangwa se ufite personalite yewe reka mvuge we ku giti cye reka biragoye ko na ku exprima neza kuvuga imvugo nziza kubera ko Mutesi kuvuga ngo avuge rugagi agomba kwanza kumenya rugagi ninde yego avahe agezehe araganahe yego kuko kuza gufata gusa ka video akavuga etage akavuga ngo nta itorero ntabwo birifite ngo nibihe bikorwa bifite nacyo ndibuze kukigeraho uraza kugiraho reka mbanze mvuge kuri ako ka video nacyo kiri mu byanzanye hano aba yizaniye ubwanzi bwinshi bwaba nubwo hatufite abantu batavuga yego kujya dufite abakristo batavuga ndamutse mbahaye umwanya ngo bavuge yafunga amatwi ndakumira nk'umushumba ndakumira nk'uburere bw'igihugu yego nkarinda indagagaciro z'abantu abakristo n'abanyarwanda yego kuko ndamutse mfunguye nkavuga ngo mwari mu materaniro muzukuri musubirize Mutesi ewe yasara ndakubwiza ibi nkubwiye ni ukuri ku mutima wanjye yasara ariko kubera bwa bufura bigishijwe kubera ukuri bazi bamugayira mu mutima wenda bake bashobora kubyandika kwera ububa biba byanze kubikwifata baba bega kwifata kandi yewe ndamutse ntanabemenye nabacyaha baraba batanze commentaire baba bavuze ibyo ngibyo kubera ko hari ijambo twigishijwe rivuga ngo ntitukira abacu ngo twigenge Yesu yabwiye Petero aramubwira ngo igihe kizagera Petro aho uzaba utagishoboye kwikenyeza aho uzarambura amaboko bagukenyeze yego bisobanuye ngo mfite kapasite zose yego zishobora gusubiza Mutesi mu nzira zose yego nyuze muri media nyuze mu bonyoboye nyuze mu mfite ubushobozi bwose yego ubwo nagiye mu rundi ruhande ndamutse mvuye mu gishumba nkajya muri ruhande rundi noneho rw'umuntu kuvuga ngo ngiye kwatakana na Scovia ufite kamera icyenda nshizeho abantu icyenda kuri buri kamera kandi ziri professionnel digital full HD 4K
mvuze ngo ngiye kuataka Mutoni nani Muskovia Mutesi siko bavuga yego yego sinzi kuyabona aho kurara abayedita beza ndabafite bafite hano bafite na hanze hano yego bisobanuye ngo urwo nurundi ruhande ndamutse mvuye mu gishumba nkajya muri uruhande rundi yakwiziba amatwi kuko cyambere biteye isoni umutegarugori kuzura ikinyoma umubyeyi bamwita umutima w'urugo yego umubyeyi bamwita donc ni usigasira umuco yego iyaza kuba ari umugabo nari kuba naramwatatse noneho bamwubahekaho ari umutegarugori pepe narabimwubahe naho azabyumva iki kiganiro azamenye ngo namwubashye kuko ari umutegarugori pe aho yaza kuba ari umugabo nari kuba nararangi yari kuba ari mu kirere ni umugabo mugenzi wanjye twahangana yego ariko kuko ari umugore indangagaciro z'umugore mama w'abana yego mutima w'urugo yego narekera kuvuga ikinyoma twahoze kibereye umutegarugori tumaje kubona iriya nkuru twebwe ntago turi abanyamakuru b'umwuga yego twe turabatanga ibitekerezo byacu uko tubibona ariko twaribajije nka Mutesi Scovia umunyamakuru w'umwuga umuntu wahaye ibihembo byinshi by'itangazamakuru ndetse tujya tubona n'inkuru akora akaninjira no mu ntambara ahantu hari treviola akajyayo gushaka inkuru twaribaje tutese uku kuri ntabwo yigeze kumenya ese bimunaniza iki kuba yabasha mwaba mwara yabarabatse randevu kugira ngo mumuhe ukuri mukakumwima ese mwaba mwarigeze munavugana kuri kiriya kuri iriya nkuru kuko twibaza impamvu ki ushobora gusanga avuga ikinyoma imyaka irenga ibiri agisubiramwo ejo hagaruka ikindi kibazo kije ku nsengero agahita agarura cya kinyoma cya Bishop Rugagi imyaka umunani twibaza kubeki nk'umunyamakuru w'umwuga cyangwa hari ikindi kibazo mwamusanganywe mwamufite cyangwa gifitanye na Redeemed Church by'umwihariko akaba ariyo mpamvu yaba ayataka kuri ntabwo nabanzi niba hari ikibazo dufitanye kuko njya numva avuga ko asengera muri Anglikane yego sibyo reka njye muri Angle ya Gikristo yego aramutse ari umukristo mwiza yego akaba abonye mwene se wakoze ikosa yego ntabwo yandagaza mwene se ahubwo asanga mwene se bivuga ngo n'ubugingo buhoraho Mutesi ntabwo afite kugeza umunsi azansanga nk'umutambyi akansaba imbabazi pastor abihanuye kugeza umunsi azatera intambwe akansaba imbabazi igihe cyose ataransanga ngo asaba imbabazi nkurahiye iba Imana ihoraho nta bugingo twasabye imbabazi icya mbere mwebwe mwabonye ukuri musaba imbabazi yego tukibona ko kuri twaje gusaba imbabazi rwose naje gusaba imbabazi nazibahaye wakoze cyane nubwa mbere ni ukuvuga ngo navuze ngo niba ari umukristo yego sibyo niba ari umukristo kubera ko abakristo dufite indangagaciro zacu yego ariko niba atari umukristo aracyari uwo kubabarirwa Imana izamuha imbabazi aho azihanira hose yego ariko niba ari umukristo dusangiye urugendo rujya mu ijuru nk'uko abivuga ngo asengera mu baporoso kuko yemera Yesu avuga ko asengera mu bantu avuga ko asengera mu bangirikani kandi yabatijwe na Yesu rero kavugana n'umukristo nanjye nkaba ndi umutambyi nkaba ndi umushumba yego nkaba ndi umushumba wabiherewe inshingano imbere ya leta yego hariho ministre wa local government yego watumwe na nyakubahwa perezida wa repubulika
yeah. azana n'ijambo rya nyakuwa Perezida wa Repubulika yego yeah. muri cyo giterane cyari kirimo Archbishop Dr. Arthur Kitonga nabandi bose bavuye hirya no hino ku isi umunsi nimikwaga mpabwe inshingano yego ni nayo mpamvu mbivuze ntabwo ndi bishop utoraguwe mu muhanda ndumushumba mpuza mahanga w'amatorero yose yari deemed gospel church aho ari hose yego baribaza Mutesi ari kibazo yibajije mu nkuru ye ndibuze kukanyuza akajwi ke mu kiganiro yaganiraga n'umunyamakuru we bibaza bati ubundi ubukene kubera iki wagiye kubujugunyira inyarugenge wabo wabakire utagiye kubujugunyira mu cyaro ahantu hatuye abantu bakennye uyu munsi ubona jugunyeho ubukene n'umucuruzi n'umucuruzi uwo twafashije yego n'umukire icya kabiri mu cyaro ahavuga mu ruhango mpageze maze kwambika abantu batagira ingano maze kwishyura mitiweli abantu magana maze kwishyura abantu mitiweli 856 uyu mwaka wose kugeza umwaka utaha yego wabyumvise neza nabyumvise 856 yego akarere ka Kicukiro umurenge wa Kagarama nabishure mitiwere abantu igihumbi sinabajugunye ubukeneze wabo bajugunye babujugunye fakte yego use urumva nabeshya akarere ka Kicukiro meya nabo azabyumva ntago akabeshya dia nabo azabyumva ntago umurenge wa Kagarama ntago se bazankurikirana yego mu karere ka Ruhango se nabeshya aya ntago wabeshya meya ntago yabikurikirana na wara azabikurikirana umurenge ntago yabikurikirana ibyo ndi kuvuga urabyumva ndabyumva cyane kwambitsa abantu babakene kuva hasi kugera hejuru twafashije abantu batagira ingano gutangira utuntu duto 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 two kwiteza imbere yego ibyo wabyumvise neza ndabyumva nuko ngo niba mvuze ibi nonaha umukristo wa Ruhango arabyumva umukristo wa Redeemed arabyumva umuntu wese ibyo ndi kuvuga fact mfite inzandiko zinshimira yego nahawe Nadia w'akarere ka Kicukiro yego kuri mitiweli igihumbi na natanze mu karere ka Kicukiro yego mfite urwandiko rw'ishimwe kuko nabashije kwishyurira ubwisungane mu buvuzi yego ku bantu batafite ubwo bushobozi nibindi wambaza by'imishinga yindi ikomeye dufite yego tuzabasha gukora kuri abo ngabo babakene batishoboye dufite mu gihe kiri imbere pastor urashinjwa ko ndikumva nakumvishijwe je n'ikiganiro nagiye na Scovia mu buryo buri privé yasabye ko nazagusura yego n'ikiganiro twaganire kuri telefone si ngombwa ko nakizana kuri yego kuri kamera atayemereye uburenganzira ariko yasabye ko nzagusura yego nkakubaza ibibazo yarambwiye ngo hari inzu ufite mu mujyi wa Muhanga niwe ari mu Muhanga niwe ari Ruhango gutyo si gutyo muri iyo mijyi imwe ngo hejuru ngo hariyo amaroji ngo ku ruhande menya hariyo utubari ngo musi wahashyize urusengero ibintu byaba ari ukuri ikinyoma niyo mpamvu nakubwiye ngo kuvuga umutegarugori umutima w'urugo ukamuvuga ikinyoma mu byukuri biragayitse biragayitse biteye imbabazi nta muhanga bifite etage ahantu twakoreraga ni mu karere ka Ruhango yego none se yabayitiranya muhanga na Ruhango ashobora kuba wenda ari igihe wavuze nabi iyo mijyi wenda ni Ruhango cyane bari muhanga ni muhanga yavuze yego sibyo none se akarere ka Ruhango na muhanga ntago yabimenya icyo ni cyambere cyakabiri ko wavuze ko ari umunyamakuru w'umwuga yego sibyo yego bimunanije iki kuva Kigali kujya apana kumva ibyo yumvise yatoraguye akagera kuri tere akavuga ngo nahabonye ya etage
nabonye UPI iyo nzu mu karere bayimpaye nasanze ari ya Bishop Rugagi ni gute inzu ya Bishop ishobora kwinjirwa mu rusengero nibi namarogi n'utubari akanabigaragaza preve zabyo ibyo mpamvu navuze ngo birambabaza biteye n'agahinda kumutega umubyeyi navuga iki kintu cy'ukuri ku kinyoma ashobora kuvuga imbere y'abantu kuvuga ngo ntabwo ako karere ka Ruhango tuhakoreye imyaka yego niho natangiriye itorero yakabanje kubimenya Ruhango no watangiye cyatangiye Nyarugenge natangiriye Ruhango bishoya yego watangiriye Nyarugenge oya natangiriye Ruhango Nyarugenge nahaje nyuma wavuye mu Ruhango ubona kujya nza kugara mu mujyi wa Kigali yego abantu twese twatuzi ka wagiye Nyarugenge hari ubukire nageze Nyarugenge mvuye Ruhango Ruhango niyo yabyaye Kigali okay yego naho nanyi ndasobanukiwe yego urumva rero ibyo ngibyo byose aramutse abifite agaragara nk'umuntu w'umunyamakuru umwuga kuko wavuze ijambo rikomeye wenda nsubira inyuma ntavuze yego kuba ashobora gufata inzira akagenda agashaka amakuru hirya no hino ntibimunanije gushaka amakuru yanjye niba nta kindi kintu afite mu mutima we adashaka ko abantu bamenye ukuri kuko niba ari umunyakuri uhisha abantu ukuri kubera iki kucyo uha abantu uburozi yego aho kugira ngo ubahe ukuri kuzuye niba hari cyo unyumvaho nkuko yakubwiye ngo unsange yego ukaba waje we byamubujije ki kugira ngo asabe audience ansange njya mbona yahaye audience yasabye audience abavugizi ba guverinoma yego kuki abanyamadini atabasanga oya na audience ku mukuru w'inyeshyamba yego audience boy simbizi ibyo ngibyo niba binahari ntago mbizi yego akaka audience undi muntu hari kiganiro yagiye na Sultan Makenga wa ukuriye M23 oh ntago mbizi ntago nige ntago ndyambi hari ye twari tu masengesho wenda hari kiganiro bagiranye yagiye muri Kongo ya okay yamusanze kuri tele muri Kongo baraga ntago ntago ibyo ntago nabisobanukiwe okay wenda yateye intambwe ajyayo na yewe se nibashaka ukuri nibashaka ukuri ati nyiri cyukuri niba yanahabwa amakuru aya ariyo yose kukuvuze ko ari umunyamakuru w'umwuga yego source uhabwa ujya gushaka kandi na nyiri ubwite yego bavugaho ibintu mbega uremera ko ibi bintu bari kukuvugaho ari byo ari ukuri ari ukuri nisobanure nange anyumve yego kuko niba ari umunyamakuru w'umwuga yego ariko niba atari umunyamakuru umwuga ushaka views cyangwa ushaka imibereho yindi ku izina arisebya cyangwa se nta muntu uzanyanga kubera Mutesi yego nuwanyanze kubera Mutesi cyangwa se nuwamfashe nabi kubera Mutesi mwijuru hari Imana yego izukuri idahishwa itarya ruswa itabeshyerwa cyangwa itabeshye bizarangira habe niba hari n'umuyobozi wahawa makuru y'ikinyoma Imana yo mwijuru izageza igihe imenyekanisha ukuri amenye ukuri yego kuko ntabwo umuntu yicara ku ntebe y'ikinyoma iteka ryose navuze side y'ubukristo na navuze side itari y'ubukristo yego nakunze icyo umukuru w'igihugu yavuze ari ibintu bitatu yego aravuga ngo hari ikintu ugomba kumenya politiki icya kabiri ugomba kumenya imyemerere yego icya gatatu umuco yego siko yatubwiye inyigisho zuzuye nziza yego nawe ushobora kwisuzuma ukareba muri ibyo bintu bitatu ni hehe nujuje cyangwa ni hehe ntujuje yego siki muri politiki ndagendana na politiki yego y'igihugu cyacu ndagendana na vision y'igihugu cyacu yego cya kabiri ese mu idini mpagaze mu mpagarariye abakristo ndabigisha inzira nziza ndabigisha gukunda igihugu se ndabigisha gukorera igihugu se ndabigisha kubaha abayobozi se ndabigisha gukorera igihugu cyabo se kubaka igihugu cyabo yego icyo ni cya kabiri umuco indagagaciro z'umuco wacu ese mu muco mu myifatire n'umuco w'abantu koko uwo muco turawufite yego uwo muco
turagerageza ku kusigasira kubumbatira kubungabunga kuko inyigisho duhabwa turicara kwisuzuma kana ukinire ukanireba nawo ku giti cyawe ese kuko ibi bintu nibyo ni hehe ndi correcte ni hehe ntari correcte ni hehe nkwiriye kuzuza ibituzuye yego yego kuko tuvuge uramutsuje ukambwira ngo waguze inzu muhanga yego kuki kuki ufite etage muhanga utayegurira itorero ukayishiramo ibindi bintu yego ariko kugira ngo asebye cyangwa kugira ngo avuge ibindi hari ahantu itorero rihamaze imyaka wabyumvise neza nabyumvise mbere ya covid twaguze ikibanza mu Ruhango paste biravugwa yuko itorero ryawe ryubakiye ku muyaga eh bivugwa ko itorero ryawe ryubakiye ku muyaga yego ko amafaranga abakristo batura yose uyishora mu mishinga yawe ndetse wanaguze Range Rover ya miliyoni magana yego ariko nta kintu na kimwe nta gikorwa na kimwe cy'itorero kiba mu Rwanda ibikorwa byose ni bya Bishop Rugagi nakubwiye kandi nongeye nsubiyemo birangora kubwira umutegarugori ngo ni umunyabinyoma undi tumenyere ko abagore beza n'abanyakuri kandi turabubaha abamama turabubaha urimo urabyumva neza n'ukuri wo mwuga ntabwo ari uwe bisho hari umuntu hari igikorwa cy'itorero cyaba cyanditse ku itorero Redeemed Gospel Church mu Rwanda reka ndangi urambajije ndakomajije nange mukanya nkweretse UPI zingahe reka ngusubize wenda washaka ko mbivuga noneho reka mbikusubize nona nkweretse UPI ziri kuyahe mazina wenda abakunzi ba Dia wacu TV yego nabonye UPI menyarenye ni batare 5 UPI 5 yego harimo inzu ya Redeemed sibyo yego wabivuze neza zose zanditseho Redeemed Gospel Church ama UPI ya 5 yego sibyo nizindi UPI ntakweretse ku Rwanda wabibonye yego wabyumvise na registration zibindi nakweretse nashatse kuvugira hano yego yakubwiye ngo ni iki Redeemed fite ubuse nk'umukristo wa Redeemed ngo nta n'urusengero mugira mu Rwanda reka nkubaze nk'umukristo wumvise mutesi wa Redeemed uzi igishushanyo mbonera cya Redeemed cyagiye kuri headquarters za Redeemed muri Kenya cya Kigali icya Ruhango gishushanyo cy'usengero rwa Ruhango meya narakimweretse yego inyubako tugiye kubaka Ruhango nabyeretse ababishinzwe sibyo nk'abantu dushaka iterambere ry'ibyiza mu gihugu none se arashaka kugira ngo nubake urusengero rw'igisharagati badashaka arashaka kugira ngo twubake urusengero urwa rukarakara se ngo noneho twereke ko hari igikorwa cya rukarakara cyangwa twubake ikintu giha vision y'igihugu cyacu aricyo twese duharanira impamvu mutarubaka urusengero nuko mushaka kubaka rufite icyerekezo mu Faransa yaravuze ngo pour mieux sauter il faut reculer yego kugira ngo usimbuke neza usubire inyuma gatoya yego nasubire inyuma kugira ngo musimbuke neza yego niba izihari zigawa naragiye hanze y'u Rwanda yego narebye insengero uko zimeze yego naratembereye ngomba gukora ikintu kigendanye n'inyigo nize kuzindi nahuye hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku isi yego urugero nibujya mwumva akabyiniro kavuga ngo u Rwanda tuzubaka amazu nka Singapore yego nuse hano ni Singapore oya ariko dufite vision yo kwifuza yo kuzaba nka Singapore voilà ni gute najya Texas Dallas Houston nkareba insengero zihari ni gute nagenda mu Burayi mu Bubiligi mu hehe na hehe nkareba insengero zihari ni gute nagenda mu Bwongereza nkareba insengero zihari ni gute nagenda muri Canada nkareba insengero zihari ni gute nareba hanyuma mu Rwanda nkaza kubakanya akazi
Oya. Nagiriwe amahirwe yo kugenda gutera ijisha ahandi, nagiye guhaha ahandi, ngiye murira igihugu cyanjye. Kuko ntagikunda sinabitekereza nakubaka bya bifindafinda nyine ejo ngiyewe ninduri hejuru ni kuko ubutaka turabufite ejo leta yazi kavuga ngo iterekava ngo ibi bintu ntago bigendanye yego no a man of vision umuntu ufite vision ntago yihutira kubomba iki bintu bidafatika ashiraho ibintu bifatika bifite inyungu buri wese n'ijisho rya buri wese ntago najya nibishoboka kuko mba namaze kureba architect wacu ari Dubai wakoze urusengero tuzubaka ari Dubai ibi bihindure ibi kugira ngo tugende ari amashuri tuzubaka ibi bikorewe haboneke design y'ikintu umuntu wese azareba avuye ngo wow okay iki ni ikintu cyiza kirahanga hakiki gifite umumaro abakigana cyangwa gifite ishusho abakigana yego ariko kuvuga ngo ntabwo dufite ibikorwa niwe udafite amakuru y'ibikorwa mufite y'ibikorwa dufite nta makuru afite y'ibikorwa dufite ubusaho unsanze nta bikorwa uhasanze aye nabi hasanze ibyo ngibyo bibibanga ryawe sibyo yego siko biri amaso ye ntago yabibonye nabandi bazabikenera bazaze babyirebere voilà bazaze babyirebere yego uko siko kuri none umbwira umuntu naho yahagarara hari akakubwira ngo uvuga ikinyoma nubwo wapfa wabivuga oya ntago nabivuga so niyo mpamvu twatangiye gushakisha ukuri kuri iki kintu aho tuboneye iriya video yawe igice kirekire kuri yo inkomoko ya karaka video byese bidusaba none no gutangira gukora ukuri bamwe barabidutukiye abandi barabidushimira ariko icyo nemera ni kimwe no kukuri guca muziko ni gushye na cyane rwose kandi ndakubwiza ukuri dear igiye kizasobanura ibintu yego umwongereza aravuga ngo it's a matter of time igihe kizasobanura ibintu yego byose tubirekera imana niyo yo kwiburanira yego kubera ko uwagakoze kaga spreadinga ntabwo yige nta muntu numwe urakora aka video ko kibyiza dukora twe twaragakozeho reka ngubaze yego ese niba nshobora kuba mfite mu rusengero abanywa rumogi 800 bahindutse abo mu barabara mu mihanda babaye mu mihanda bahindutse uzimbaraga nakoresheje uko zingana uza majoro ntara yo kwangana niba harimo umuntu abagiye kwiyahura akumva ubutumwa bwanjye akaza akambwira ngo dore meeting iyi nari ngiye gupfa dore umugozi nguyu nari ngiye kwiyahura dore nari ngiye kujya mu mazi igisenyi itike ngiye numvise ubutumwa bwawe ndahagarara iyo mana wambwiye ishobora kungirira neza nkamwigisha kwigira neza uwo muntu agahinduka akaba umuririmbyi uwo muntu nkamuhindura akaba umucuranzi w'ingoma uwo muntu agahinduka akaba wakubyishyura iki ibyo bintu wabyishyura iki aya twabonye n'abantu batanga komantere bagaragaza iby'Imana yabakoreye ibyo bintu wabyishyura iki ni kiye kiguzi wabona waha umuntu mfite mu rusengero abantu rikodze zabo bari bagiye kwiyahura barenga 162 uyu munsi bari mu rusengero turabakurikirana turabafasha ubuzima bw'umuntu umwe wowe urareba Range Rover umupira n'amabati yego uri murabyumva kuki utareba ubugingo bw'umuntu bivuga ngo hari ikindi kintu ureba gusumbya ubuzima bw'umuntu bivuga ngo wowe urareba Range Rover urareba etage ariko ntureba ubuzima bw'umuntu no kubaho k'umuntu donc utesheje agaciro ubuzima bw'umuntu urimo urangiriza personalite ya bishop kubera Range Rover ariko ntabwo uza akazi bishop araramo gatuma abo bantu b'ibiyobyabwenge bakunda imana umuntu umaze imyaka 40
ababaye anezerewe umaze imyaka 3-5 yarabuze icyerekezo abonye icyerekezo uyicaye abo bantu bose bicaye imbere yanjye ubatesheje agaciro abona abanyarwanda icyambere ndi umuntu wo kukuvuga nkuko navuze yaza ko ari umugabo yari kwicuza ariko kubera ko ari umutegarugori yego hari byo nagiye ndavuga reka ndeke kubesha ibihumbi by'abantu bagatuka itorero ry'Imana warakoze ukuri ko kugaburira umuntu no kwambika umuntu urambwira Yesu musi yakubonye ugize ngo Yesu yitaye kuri Range Rover oya ugize ngo Yesu yitaye kuri etage aya yitaye ku bugingo bw'umuntu ubugingo nibwo buzabona Imana ntabwo Range Rover izabona Imana n'uyu munsi nafika twarwa no munsi n'umugenzi yego ariko ubugingo bw'umuntu nicyo kintu gikomeye ni nabwo ari kwica gusumbya ikindi ni ukuvuga ngo ndamutse ngiye muri principe za Bibiliya kuvuga icyo yicariye hariye nabangiye gukora ikintu kitari cyiza kizamujyaho ubuzima bwe bwose kugenda umutambyi ndi umukozi w'Imana ndi umuhanuzi nabiherewe imbere y'imbaga y'abantu sibyo nazindutse mu gitondo nabiyawe n'umubyeyi wanjye uwo mpagarariye muri iki gihugu kore Redeemed Gospel Church mbere yuko anavuga ko jyewe ntwara amafaranga y'abakristo ngomba no kubibazwa na Eglise Mère yego ya Nairobi yego muri Kenya yego bashobora kumbaza bakambwira ngo kubera iki ibikorwa by'itorero utari kubyitaho ukita kuri wowe ufite abantu bambaza fite abantu bambaza aho Redeemed ikomoka mfite abantu bambaza bagukorera audit bangorera audit na accountability ya accountability yakagombye no kuba afite nayo makuru kukwambara ibi si byanjye yendo ni Redeemed Gospel Church International yego dufite amashami arenga 3,700 kwisi yose yego uri murabyumva bivuga ngo yakagombye no kuba afite ayo makuru ese accountability ya Redeemed mu Rwanda irareba nde ese Redeemed yahagarariye ifite ikurikiranwa nande yego icyakabiri niba giyewe mwambura abaturage aho kugira ngo dushyire abantu mu mucyo yego Redeemed uti ntabwo ari twa ducaci abantu byuka mu itoro ngo bashingire mu kazu nahandi no ni itoro ifite umurongo uhamye ifite umurongo uhamye yego ntago Redeemed uti ari toro ryashinzwe na rugagi no ahubwo Redeemed yafunguwe mu Rwanda yahawe ubuzima gatozi mu Rwanda mu 1992 cyangwa na 3 okay icyo gihe nimwe mwari mwiyobwe cyangwa ari gihe wari uyobwe bapfuye muri genocide yakorewe abatutsi yego abari bayobwe barapfuye yego nawe uraza ukomereza yego ku buryo muri nari mfite ubuzima gatozi bo muri ministre RGB tarabaho okay ntago Redeemed uti ari aya matorero y'amacaci yavutse jo mu byabayeho RGB tarabaho turi yengwa na Minaloke bivuye muri ministeri ya justice bijye muri Minaloke abantu bajyaga umva ko Redeemed uti ari agatorero ka rugagi yishingiye kugira ngo abone uko abasha kwiba abantu no Redeemed Gospel Church ni torero ni organism ifite structure ifite vision ifite administration iri strong worldwide kumva nigeze kujya muri Kenya asanga Redeemed territory unagiye Kenya ukavuga ngo uvuye muri Redeemed mu Rwanda iri well recognized ugiye aho wajya hose South Africa hari amatorero ya Redeemed Burundi Tanzania Kenya Uganda dufite amatorero menshi ntago Redeemed Gospel Church mu Rwanda gusa dufite amatorero menshi abantu bajyaga bumva ko Redeemed Church itorero ryashinzwe na Bishop akarishingira mu Rwanda ni je responsable wayo guko umuyobozi mukuru yaje kunyimika mu Rwanda ni wowe bishop uri hagarariye mu Rwanda region yose na Burundi yego ni je uhagarariye Redeemed mu Rwanda no mu Burundi ariko ntago Redeemed turi president fondateur none ntago rije mu Rwanda ni je ubeze nka wari wayizutse ari founder wayo mu Rwanda ariko president fondateur wa Redeemed International arahari yitwa Archbishop Dr. Arthur Kitonga okay yeah aho naho abantu babashe gusobanukirwa yeah
ridimbi ntabwo ari ntabwo giyewe nubwo uyu munsi naje ntabaho ridimbi yakomeza. Okay. Eh. Paste tu dukomeje ikiganiro cyacu. Ubuzima bw'itoro rya Redeemed Church ubu bwo buhagaze bute? Ubuzima bw'itorero Redeemed Gospel Church buhagaze neza. Ubu mu Rwanda. Mu Rwanda. Yego. Buhagaze neza. Kubera ko ni icya mbere habaho vision hakabaho na mission. Yego. Kuko vision yagutse mfite mu Rwanda ndayisharinga na headquarter. Yego. Kuko mfite headquarter muri Kenya. Yego. Ndayisharinga na board yose yaba episcopi. Yego. Nubwo munabona ko giye bishop hano ariko mfite board yaba episcopi 86. Mbamo. Bari Redeemed Gospel Church. Yego. Niyo mpamvu abantu kutamenya makuru nibyo. Ubwo ni yewe mpagarariye mu Rwanda nk'umunyarwanda. Yego. Yeah. Kimwe nuko Redeemed ishobora kumbwira ngo ngwino ukuri headquarter nona. Ukayihagarara ku isi. Yego. Nuko ishobora kumbwira ngo genda ufashe Uganda. Cyangwa uhagarara Redeemed muri Afrika. Eh, cyangwa no, cyangwa genda i Burundi uburaho ngaho ubafashe bazamu. Bakaguha transfer. Bakambwira genda ubafashe. Cyangwa hanari weakness genda ufashe. Yego. Kimwe nuko ngenda mva mu Rwanda. Fite inzandiko za headquarter. Yego. Zimbwira ngo genda ufungure Canada na America. Yego. Ayo makuru ntago bayafite. Nuko uvanga ngo yagiye ngo yatete. Yahuye. Ibi birababaje, binateye n'agahinda. Urumva? Kugenda kwanje mfite inzandiko. Ndazifite nahano nazikwereka. Yego. Wabyumvise? Zinyemerera kugenda. Nduvuga ngo sinshobora kugenda ngo ngiye gufungura itorero ahandi headquarter itabizi. Taha uburenganzira na headquarter. Nduvuga ngo ndazifite impapuro ndazifite. Genda ufungure mu Burayi, genda ufungure Amerika, genda ufungure bifite inzandiko ndazifite. Yego. So umuntu iyo yicaye hariya ngo arashirize kumva ngo pyangwa agiye Canada umutega rugo rubeshya mwokabyaramwe. Ariko aramutse yicaranye nanjye akambwira ngo mbega Canada wagiye gute nabimubwira. Ese Redeemed yatangiye gute nabimubwira. Ese Range Rover wayibonye gute nabimubwira. Ese etage numva ahantu ibunaka imeze ite si yanjye ni yakabayiza. Egide. Ese hano ubwaye ni yawe. Si yanjye ni yakabayiza Egide. So urumva kubera ko nk'umuntu mutegarugori kumva ngo nongiye birambabaza n'ukuri areke ku expose umubyeyi ntago ari byo. Yego. Ngo yawe biragatsindwa n'Imana hatagira n'umugabo uzabikora. Yego. Ya hatagira n'umugabo numwe. Ya kirazira. Yego. Kirazira rwose. Kirazira kumva ngo ugiye ku ni nko kwambika ubusumu ni ngo umuntu avuga ngo umubyeyi ko twamukundaga ariko kubera iki avuga ibinyoma kubera iki urumva ubumuteye kuta wamuciye intege kumuciye intege. Niba hari n'umuntu niba hari n'icyo yegamiyeho abakristo banjye barazi ukuri. Yego. Barabizi edikota yanjye nkore mbana nayo irabizi ukuri. Nose wowe urabeshya abanyarwanda kubera iki mugiye abonyobora abazi ukuri abo ntayobora basengera iwenda aho asengera bamuza aho asengera bamukunda n'abandi basengera mu yandi madini wenda batari muri Redeemed yego baza mutiza umurindi kuri icyo kinyoma kuko risaba Kristo bacu birumvikana neza. Yego. Ariko muri bo harimo abanyabwenge bazagendererwa n'Imana n'umwuka w'Imana bumva ariko ibintu Skov yavuga kuva tariki ya mbere kugeza 30 babishyiremo question mark. Oya natwe nicyo twagizeye cyo kandi kuko ntago turi abakristo bari Redeemed. Ko mwahagurutse ko mutari abakristo bari Redeemed. Kuki mwahagurutse kugira ngo mugaragaze ukuri. Hari n'abavuga ngo waduhaye amafaranga. Imana ibababarire mu izina ryanyu. Rya Yesu. Bisho ndajya iki kintu kinakureho urujijo gye n'ubwa mbere duhuye. Ni n'ubwa mbere nkubonye amaso ku maso. Ni n'ubwa mbere nkura namukuramukije. Yego. Uretse kuri televiziyo nakubonaga. Ariko nubwa mbere amaso ku maso tubonanye. Yego. Rero abantu bagiye navuga ngo waduha amafaranga ngo tu sinawe gusa turashaka gucukumbura subiramo uvuge ngo ndabababariye. Nanjye ndabababariye. Nanjye ndabababariye. Sinawe gusa turukora ubushakashatsi n'abandi ba pastor banadufasha. Turukora ubushakashatsi ku nkuru zagiye zikorwa
ku bakozi b'Imana z'ibinyoma wenda muzarokora bake zigashira itorero mu kaga wenda muzaro abantu baruhamye ni benshi wenda muzarokora bake erega paste ubukano kanyaka mu Rwanda umurimo w'Imana warangiritse yego ntago twabura kutavuga ko harimo bamwe muri twe bawuvangiye ariko ibitangazamakuru byagize uruhare mu gusenya umurimo w'Imana ryifashishije ama ibibwirizwa by'abavuga butumwa bakuru namwe murimwo abavuga butumwa bari bazwi n'igihugu cyose kandi twemeraga bemerwaga n'abanyarwanda benshi bagashingira muri mu bibwiriza byanyu hamwe bagafata ingero zanyu ahandi hari nka ka video kiyeze gusprendinga ka portrait gitwaza nakunda cyagakora ubushashatsi ndewe ko na portrait gitwaza yaravuze ngo niwe muhanuzi ukomeye ku isi yose nabyo nakiye gukora ubushakashatsi hari n'uturi tugera dusprendinga ariko twagiye tutuma abantu barushaho gutera icyizere no gutakaza icyizere ku bakozi b'Imana ku buryo ari agize ubwibone ku buryo tubona n'uyu munsi ubona ko itororo ryo mu Rwanda nta cyizere gifitiwe mvuze ngo nta cyizere gifitiwe n'abanyarwanda ndashaka kukubwira Yesu yaravuze ngo yego itorero ryanjye ryubatse ku rutare yego naho amarembo y'ikuzimu yahaguruka ntazarishobora kuva ku mwaka wa 50 yego nyuma ya Yesu yego itorero ryinjiye mu bibazo bikomeye intumwa ziratatana ubutumwa buragenda burasakara hirya no hino intambara y'itorero ntabwo ari uyu munsi yatangiye kuva ku mwaka wa 50 nyuma ya Yesu yego birakomeza nagenda mbivuga mbitangaho ingero nyinshi zitandukanye yego kugeza igitorero rizavira ku isi yego rizahura n'intambara ni nayo mpamvu nakubwiye n'igitangira ngo ntawabuze ibigusha kuza ariko ubizana wazabona ishyano yego bisobanuye ngo niba uhagurukiye itorero witegura ibintu bibiri kuko gukorekta amakosa no guhagurukira abantu mu rwango ni ibintu bibiri bitandukanye yego urimo nabyumva yego kuko hari amakosa akorwa nanjye ubwanjye ndabibona ndarabibona n'undi nawe arabibona birumvikana neza niyo mpamvu tugira amakonferensi y'abakozi b'Imana buri mwaka tugahurira headquarter guhugura abakozi b'Imana ibirigomba kugenderwa n'itorero n'ibindi yego birumvikana neza birumvikana cyangwa umuntu akabyuka mu gitondo nguri yatangiye hariye cyumba undi nagize ahana ntabwo gihe abandi bahanura ibinyoma nta cyumba nigeze ntangira gewe yego mu itorero nta cyumba nigeze ntangira nanzu y'icyumba nagiye ngo ngemo ngo zana kagoma ngo popo ngo abantu it never happened yeah ntabwo bigigeze bimbaho biriye yego nta cyumba nigeze mbamo kiyobora amasengesho ngo ayo masengesho cyumba gihinduke itorero cyangwa ubuvumo cyangwa ubutane no birumvikana neza cyangwa ngo njyanye abantu mu buvumo ngo barase no birumvikana neza yego so buri muntu wese wahamagawe n'undi wahamagawe nge mfite umurongo ngenderaho yego nginde conducts zigendeho zireba ridimbi gusa yego birumvikana neza bivuga ngo na byanze hano ashobora kubaho no mu buryo hari diplomasi kuko cyangwa se hari ibintu mirongo ngenderwaho twese tubiyoborwamo ngo itorero rigomba kugenderamo n'ibyuzuzwe n'ibisabwa tubikore yego which is good wabyumvise neza ni byiza twese tugomba kugendera mu murongo umwe nk'uko bidusaba mu gihugu yego ariko sinzemera ikinyoma na kimwe imirongo myiza duhabwa tugendereho niba ashaka banambwire ngo yewe tangira wubake mu gitondo koroswa wabyukaga dufite ubutaka bunini yego bwo kubakaho buri ku mazina ya Redeemed Gospel Church yego na Mutesi nabyumva yumva ibi ngibi dufite ubutaka buri ku mazina ya Redeemed Gospel si bumwe si bubiri si
biri imitungo yari dimdi yavuze ngo nta mutungo tugira wabyumvise imitungo yari dimdi gospel church yanditse ku mazina yari dimdi gospel church irahari kandi ku butaka bw'u Rwanda yego wabyumvise so umuntu wamwumvise avuga ibyo icyambere namusaba uwo muntu amubabarire ababarire mutese amubabarire mutese jewe nzamubabarira kuko yateye intambwe aje gusaba imbabazi niba ari umukristo yego kuko Yesu aravuze ngo data ndagushimiye abo wampaye ngo keretse umwana wo kurimbuka yego Yohana igice cya 17 niba ari umukristo mwiza nkuko yahora bivuga yego ngiyewe ndashingira kubyo avuga yavuga ko ari umukristo mwiza w'igahini yego yabatijwe agakomezwa na Bishop Birindabagabo w'igahini murangira kandi okay yabatijwe agakomezwa na Bishop Birindabagabo Imana ishimwe cyane yego wabyumvise neza akaba ari umukristo ni iki ni ntabwanzi hari uruhanda tanzimo ye gufata azirugagi wo kuri mperezo ubukene yego nuwazi ariko ntaga azirugagi wa nyuma ya taraka video ntabwanzi nkorera imana ngenda namaguru ntabwanzi imvura inyagira ntabwanzi nkore igiterane nta bafure ngira ntabwanzi ngendera ku igare njya mu ivuga butumwa ntabwanzi ndari cyaratsi nta matara ntabwanzi mu ruhango nta matara ntabwanzi nyamagabe yahindutse ya gikongoro itafite amatara ntabwanzi azirugagi wa Range Rover wamereza ubukene ntabwo azirugagi wavuze ubutumwa agenda namaguru yego wavuze ubutumwa naka kantu gahamagara abantu mu isoko kantu zakaka wahagarara gishorongi mu muhanda muri mu muhanda akavuga ubutumwa abana bamayibobo bakihana ntabwanzi rero ntabwanzi ngaburira abantu muri seashika nikoreye ibiryo imiceri nikoreye isosi nikoreye amata nikoreye amanido nkagaburira broke ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane kugeza ku yabafungwa ntabwanzi ntabwanzi ku muhima ngiye kugemurira abarwayi broke ya mbere ya kabiri nkishyurira n'abantu badafite amafaranga yo kubavana mu bitaro ntabwanzi ntabwanzi nifatanya n'abandi mu kubaka igihugu mu karere ka Nyarugenge nari nshinzwe kuremera abatishoboye ntabwanzi wabyumvise nari perezida mu karere ka Nyarugenge natwe hari ikintu twibaje nshinzwe kuremera abatishoboye nari mfite komite impagarariye tujya twicara tugashakira abantu ibyo twakora ntabwanzi rero ntabwo kuzi koko mu bikorwa by'igihugu ntabwanzi ntabwo kuzi mu bikorwa byiza mu bikorwa byiza ntabwanzi akuza ari amase uriya munota n'amasego umunota umwe n'amasegonda 48 n'uwa telefone akamubwira ibya mubeshya ntabwanzi rero murakoze cyane Bishop yego murakoze cyane ku kiganiro cyiza muduhaye yego kandi turabashimiye kuba mwigomwe uyu mwanya impamvu nabahaye ikaze ni iyi yego no kugira ngo nundi wese abyumve nabahaye ikaze kuko mwavuze ngo murashaka ukuri turashaka ukuri rwose cyakabiri nuko nabonye ikiganiro mwakoze mushaka kumenya ese ibi bintu nibyo cyangwa sibyo ubona ukuri kwabyo yego nundi muntu uwo ari we wese ushaka kumenya ukuri yego umukobwa ashobora kuba umwe mubi agatukisha bose birumvikana yego umuntu nziho ububi mu makuru afite yego nansanga nyere ku bubi bwanjye uwo ni umukristo mpamagaye yego ariko utari umukristo nzamujyana mu mategeko uzi ko uri mubi yego nakwegera kubwira ati wangiriye nabi gutya kubera icyo uri mubi winumbwire ngo kuki ubeshya abantu yego none se njye nkunda umukuru w'igihugu wabyumvise kubera iki aravuga ngo kuki mwebwe mumenye ukuri wabyeye ukabwira umuntu ukuri ikibi wabonye wakimubwiye yego none se niba njyewe nkora ikinyoma
niba nkora ikinyoma waje ukamamagara ubugenza cyaha burahari yego abashinzwe ubujyanama barahari yego dufite ministeri y'umuco irahari dufite ministeri y'ubumwe irahari dufite abantu benshi bashobora kungorora barahari bashobora kugira inama barahari dufite abashumba benshi wanasanga Apotre Gitwaza ukamubwira ariko Apotre Gitwaza wahamagaye Bishop Rugagi ukamugarura mu nzira nzima na redimute ishobora kuba iri mu mpuzamiryango yego turi mu ugahamagara Apotre Masasu wa mwagoroye uyu muntu ko yatanye yego cyangwa mugahamagara n'abandi bakakora inteko y'abashumba bakanyicaza hagati aho ngaho bakavuga ngo rero nk'umushumba turabona ibingibi nibi sibyo atari umurongo mwiza ukwiriye mu kwizera umurongo wa Gikristo bihabanye na Gikristo muvandimwe ne data genda ubikosore yego Yesu ugize ngo abo bantu sinabashimira Imana kugeza igihe Yesu azagarukira se kugeza ubu ngubu nta muntu warabonye kari aka video akaba yaza kukugira inama cyangwa ko warahamagajwe nko mu bugenza cyaho ukisobanuraho no ahubwo kubera ko mu bugenza cyaha bazukuri baranambiye yewe by the way hari nabo navuganye nabo bakuru barambira ngo ufite abanyamategeko yego wabajyanye mu mategeko bari abaguse byabo mu mategeko bajyane mu mategeko natwe cyo twarakibaje twarakibajije cyane no mu kiganiro cyacu barambiye ngo bajyane mu mategeko mwaba mwaratewe n'iki kwa mutarajya mategeko nabikubwiye mu buryo bwa mbere niba gukubita ku musaya umwe uhindukira kundi musaya abagukubita ko Yesu yavuze yego none se ko basebeje Yesu yajyanye mu mategeko bangahe Petero ko baramukubise banamuzi ubusa ko yakijije ikirema bakanamukubita yakijije umuntu ariko banarengejeho banamukubita inkoni nyinshi we na Yohana ni nkawe wa sibyo none se niba bakubise Petero na Yohana yabwo giye kutankubita mbibona ko ari ubuntu butangaje kuba bataramwita iboko ndababa haleluya Imana ushimwe kuvuga gusa ayi Imana iracyama gahenge none umusaza atangira kudukubita bizagenda gute none urumva hari ibintu keretse umuntu aramutse yatatse nk'umuryango wanjye wenda yego ariko kunyataka mu murimo w'Imana ntacyo bitwaye Imana izirwanirira Gamariyeli yarabivuze yego ahubwo niyo itaboneka ko murwanya Imana kuko niba ari Imana ntimuzayishobora yego kandi ibyo ni ukuri Gamariyeli yarabwiye avugo aba bantu niba babeshye ibyabo bizarangira nka babandi bigariraya yego binzaduka badutse bizarangira ariko niba ari by'Imana murarushwa n'ubusa nta urwanya by'Imana nta urwanya ahubwo bitaboneka ko murwanya iki murwanya Imana wabyumvise Harabuze ngurwanya iby'Imana ababibagarira. Ngurwanya iby'Imana ababibagarira. Urwanya iby'Imana. Yego. Abari kubibagarira. Nta muntu urwanya iby'Imana. Niba nakubwiye ngo nta muntu urwanya iby'Imana. Imana si warwanya ufite izi imbaraga. Nta wabishobora. Icyakora hari umuntu Imana ishobora gukoresha kugira ngo akosore amakosa hari. Yego. Ibyo ndabyemera. Hari umuntu ushobora kubona amakosa hari Imana ikanamunyuramo yego kimwe n'uko yanyuraga no mu bandi ba mikera amakosa yaba hari ikanyuramo atari umupasiteri atari n'undi muntu kugira ngo abantu ahubwo barusheho gusubira ku isoko basenge by'ukuri yego kuko sinemeranya n'umushumba wasebye igihugu cye sinemeranya nawe icya kabiri sinemeranya n'umukristo udakunda igihugu cye yego icya gatatu sinemeranya n'umuntu uwo ari we wese muri cocoroni iyo ngiyo ngo agiye gukoresha ubuhanuzi busenya cyangwa bwangiza imitima y'abantu bwangisha abaturage cyangwa bwangisha abaturage ubuyobozi simbyemera urimo nabyumva yego umuhanuzi w'ukuri abasha kubanza gukunda igihugu cye abasha no gukundisha abantu igihugu cye yego icya gatatu gusengera igihugu cye ni inshingano za buri muntu uwo ari we wese yego birumvikana neza yego naho ibidashingiye kuri ibyo ngibyo oya
ngo umuntu uranga ko yajya kwivuza ngo kubera ko ufite idini runaka umuntu uranga ko arya imboga yizi nizi uranga ko anywa amata umwana agire bwaki kana matahari kana matahari ubwo ni ubuyobe ubwo ni ubuyobe bukomeye niyo mpamvu nakuye ngo abamubi agatukisha agatukisha bakagira ngo umuntu wese ahanari niyo mpamvu ngo kubireba rero nabyo ni byiza kandi birafasha yesu ashimwe cyane murakoze cyane bisho yego murakoze cyane ku kiganiro muduhaye imana ibahereze umugisha namwe ndabashimiye ndetse n'abakunzi bose ba Dia TV abari bukurikirane iki kiganiro n'abazagikurikira yego ndashimira ko burya muzaharanira ukuri yego nubwo burya wanakuzira yego ufite ingororano mu ijuru oya upfuye uzira ukuri wabyumvise ufite ingororano hehe mu ijuru mu ijuru kuko upfuye upfuye uzira ukuri uzira ukuri yego ufite ingorano gusumbya uko bashobora ushobora gupfa uzira ibinyoma uzira iki tuvuye nk'umuntu umbeshyera gutyo nta wuzi ejo ko buzacya cyangwa hirya ejo n'iki byose yaba umushyitsi wandeze kuko abantu benshi batabatekereza ibyo yego wowe urimo urabona udufaranga twa YouTube n'abandi bagushimangize ngo yego yego bagushushe babandi bari against wenda babona again wenda sibyo abarwanya umurimo w'Imana yego nibyo and then after ubugingo bwawe buzajya he kandi nawe uri umukristo uzaba umushyitsi wande ugushije bangahe yego ugi wawe ubone udufaranga tuguhesha amafaranga ugende ubwire business runaka yutukuramo udufaranga kubera kubikuyemo aho kuri iyo ntebe wicayeho yego ariko se Kristo mu ijuru tuvuge yewe niba bari abaturage sibyo abo bakene ndabambura bambura ibyabo mbambuye ibyabo sibyo umukene mwambuye ibyo yego ndigwirijeho imitungo y'abakene yego sibyo niba nigwirijeho imitungo y'abakene wowe ugize ngo niba nshobora kwigurizaho umutungo w'umukene ugize ngo ingaruka ni kuri jyewe gusa oya no ku mwana wanjye reka kuko Imana ivuga ngo ni generation Imana ivuga ngo mpora abana gukenera abasabanye yego numva ngo wowe nta yakagombye no kubanza gutekereza ese agize ngo niyo mitungo gusa nshishikazwa n'umwana wanjye se ntabwo nifuza ko azabaho amahoro si byo se wagize gusa rega ugomba no ngenda bitekereza niba watabitekereza genda bitekereza yego ngomba kusiga umurage ku bana banjye urimo urabyumva reka mbaze nkubwire tuvuye nk'umwana wanjye yari mu materaniro turimo gufasha uwo mukene sibyo yari yicaye aho ngaho umwana we yari ahari bari bahari bakabona umuntu nk'uyu yicaye aravuze gutyo mbwira umwana wenda ntabwo azicara ngo abimbwire yego agize agahinda mu mutima we k'umuntu uri kurenganya umubyeyi k'umuntu urenganya umubyeyi we yego sibyo urambwira ngo igihe umwana azamenyana n'undi wenda baziga ahantu runaka bazahura cyangwa bazakundana cyangwa bazagira gute umwana iyo sosiyete izabisa gute umwana wawe yahuye n'uwa Scovia ko namubera umukwe cyangwa akamera umukazana yego ubwo tugeze mu muco mwaba ba mwana ubwo none tugeze mu muco sibyo yego wa muco batwigisha none tugeze mu muco wa mwana wenda ntabwo amuzi bahuriye ahantu runaka hageze igihe cyo kwerekana ababyeyi nabona imbere wande nyikanga nawe ukwiye kumva hirya ngo wa mwana wagiye uzanye muri izo ni umwana ngo sha n'ubwo wanyica sinamureka ngaho ibaze turi mu ihema uri kumubwira uti jyewe sinshaka ko umukazana uvuye kwa Scovia na Scovia ati sinshaka umuntu uvuye kwa Bishop Rugagi kandi abana bo ni inosa abana bo ni sibyo ibaze bari mu gisharagati hirya na ngendi mu kindi cyangwa ari mu ihema ryo hirya na ngendi mu kindi turimo turarebana gutya
oya natebyaga kugira ngo uburyo umuntu ibi bintu bya social media yego niyo umuntu yajya gushakamo ubuzima ariko tekereza ibi ni ibintu bitazasibanga ya tekereza uri mu rubaka iki muri societe uri hiki societe buriya social media ni ikintu nakwiriye guha agaciro bisho kuko social media itandukanye na radio yego ndetse na television station kuko television station ikiganiro cyayo gicaho kikagenda yego ariko iyi social media ibyo dushyiraho bigumaho nabuzukuruza bacu hari ubona ikiganiro uyu munsi undakaza cyane kimaze nk'imyaka 10 biba mu rwango rutari rwo yego kuko wowe wambaye umwambaro w'ukuri wicare ku kinyoma sibyo ukuri kwambaye ikinyoma yewe nyirukuri ikinyoma cyambaye ukuri ikinyoma cyambaye ukuri yewe nyirukuri ntusanze wenda sinzi icyo upfa nange nago nkizi kuko harimo nibintu bibiri nshobora kuvuga yego wenda hari umuvandimwe wanje waguhemukiye simbizi yego wenda hari umukristo usengeri wanje wamuhemukiye simbizi wenda hari uwo bafitana isano wenda yaje kundeba agasanga naburezi audience akabikionzi kasimbizi yego urimo nabyumva so ugasanga umuntu yajya gukora ikintu cyangwa wenda nawe yaje kugushaka audience simbizi nibyo ngubiye ngo simbizi iyo ugiye gukora ubusesenguzi hari ibintu byinshi ushobora kurebamo umuntu akavuga ikintu ariko inyuma yacyo hari ikindi yego urimo nabyumva inyuma yacyo hari ikindi we are expose ikintu ariko inyuma yacyo aravuga ngo nzaruhuka mushize hasi yego nzaruhuka mana nzaruhuka nimbona nakandi nuba ngo ni nka episode yego nkazira ziba ku bantu babashobizi yego wabyumvise ariko ku muntu w'Imana siko byakagombye kugenda ku muntu w'Imana rya ducyu rya mekare ushima Imana uduke turimo kubaho uwiteka turuta byinshi birimo impagarara yego burya nurya byiza bitarimo umuvumo biruta kurya byinshi birimo umuvumo kuko jyewe aravuga rugagi ndasizwa amavuta nararobanuwe mu bantu no kuvuga yubahuka iryo gusa iryo ubwaryo yarizira Pastor Sabit yaravuze ngo nukubahuka uwo Imana yasize amavuta tunarebye mu myaka nitungana yego tugiye mu myaka sibyo nukuvuga ngo yakagombye kugira ikinyabupfura muri we cyakibye yakavuga ngo uyu ni umugabo cyambere ndamuruta imyaka icyakabiri ndi umutambyi warobanuriwe uzwi mu rwego rw'igihugu birumvikana neza icyagatatu ndi umubyeyi ufite urugo n'abana yego icyakane mfite abakirisitu hirya no hino ku isi bivuga ngo kuvuga ngo ndi kuri social media ntabwo azi social media niki cyangwa se na itorero riri kuri zoom ntabwo azi meaning ya zoom niki yego kandi nta gitoro bivuze inzu itorero hari cyo bita physical ariko spiritual na physical bivuga ngo ni person moral yego itorero ni person moral yego bivuga ngo ngurikiranwa ndi ni Kigali bigaragara nanifite abantu bankurikirana kuri YouTube bakurikirana amateraniro natwe twakurikirana voilà namwe mwakurikirana amateraniro yego sibyo bivuga ngo iyo online service ni service umuntu yicara nkuko wicaye imbere yanjye hano yego yakagombye no kubaha apana gutesha agaciro icyo kintu kuko itorero ni person moral yego itorero rizwi na nyiraryo mu buryo butaboneka yego itorero si inyubako itorero ni umutima hagi itorero ari inzu z'isengero no itorero si micanga na matafari itorero cyangwa ari ryo torero ari icyo ni ukwibeshya nongere mibimukosoremo itorero iyo ni physical address yego wabyumvise neza itorero itana physical address address physique yego niba umuntu yize yakagombye no kumenya ibyo ngibyo kumenya itorero ni iki
itorero urarigendana mutima wawe nzubaka itorero ryanjye mutima y'abanyi yego yego ndarigendana itorero ndarigendana yego so bisobanuye ngo kuba tigeze amenye itorero icyari itorero ni kuba di aho asengera rigaragara hariya ni hariya none se inguba iri twitseze iyo nzu ihiye n'amashanyarazi ntibazasengaze bazasenga mu buryo bateguye bari strictire ibaho muri covid se ninde wagiye mu rusengero nitwamaze umwaka wose dusengera online turi muri guma mu rugo turi mu mazu yacu yego none nta abantu bafashijwe habakijijwe abantu barakijijwe aha bakiraga kiza what is she talking about urumva kutamenya ni ibintu bikomeye ariko reka tubirangiriza aho ngaho tuvuga ikintu kimwe kivuga ngo abantu bazamenya ukuri yego kandi ibi mvuze mbivuze kubera ikiganiro yabigusabye ngo usabe audience yego nange rero wahawe audience yego kandi twaganiriye twaravuga nyamwanga ngo nzago wabyumvishira ko nawe kuvugiye wabinyumvishije ibyo mwaganiriye yego so byose ndizera ko abakunzi ba Dia Wacu TV bazabasha ku gusobanukirwa ibikubiye muri ibi byose kandi uyu munsi nibwo munsi dusoza amasengesho y'iminsi 40 yego abakristo bacu bose bari hirya no hino turasozana nabo uyu munsi yego mbaha ikiganiro ku munsi wo gusoza murakoze cyane bisho no kugira ngo nabandi bose mbifurize umugisha w'Imana bazadukurikirana yego Imana izabahe iby'imitima yabo yifuza amen kandi ndizera ko mu byo navuze byose hari ikintu twizeho muri Canada yego ku kintu cyose uvuze hari indahiri ibaho bakavuga ngo urahire kugira ngo niba icyo kintu cyose uvuze ari ukuri yego bo ntago bareba kuri umukristo ntibareba ko utari umukristo yego ni igihugu cyubakiye ku kuri yego Canada Canada yego iyo bagufashe wabeshye ni criminal record biguhamije ko wabesheye umuntu cyangwa wabeshye abantu yego it's an a criminal record izavanwaho nyuma y'imyaka 7 okay nta kazi ushobora kubona ubuzima bwawe burapfuye yego kubera kubesha yego abantu baziko kubesha babyita ukuri baryoshya amatwi y'abantu ariko ntago bazi consequence yo kubesha yariyo niyo mpamvu umuntu yabeshe nakubwiye ngo kwita umuntu umutegarugori umubyeyi umutima w'igihugu dukunda si byiza ubundi umubyeyi turabizi ko ari umunyakuri ni niyo mpamvu ubona n'umubyeyi yavuze abantu bose bahita bava ngo yo kuko umubyeyi yabivuze ibi bintu nibyo urabizi buryo umuntu aka kantu uzakareke bakumve yego umuntu wabanjije kukuvuga ko wamurenganije akaba yagutanze akaza imbere ya kamera bikaba publicly bikavugwa yego agagara imbere ya kamera akamanura amarira akarira uza abantu bagira emotions uko bangana ni benshi uza abantu bari kukuvumaho ngo uko bangana ni benshi sibyo uza abantu bagutakarije ikizere uko bangana ni benshi cyane keretse abazi imana yabo yego kirazira mu mahame y'ukuri gucira urubanza umuntu utarurumva uruhande rwe n'ubundi mu mahame y'ukuri mu mahame agendera mu kuri kirazira ko ushobora gucira umuntu urubanza wumvise uruhande rumwe utumvise urundi ruhande yego kirazira mu mahame y'ukuri ariko mu mahame y'ikinyoma
mu mahame yubakiye ku kinyoma. Ikinyoma cyavuzwe nicyo gifatwa nk'ukuri. Nubone ngo ikinyoma cyabeshi yego niko kuri ko kwise. Ikinyoma cyabeshi niko kuri ko kwise. Ko kwise. Bivuga ngo rero ndabwira sorry abantu bose bakomeretse kubera ibinyoma byavuzwe. Yego. Ndabwira sorry imitima yose itamenye ukuri ngo twiregure bikiba. Yego. Ndabwira sorry abana baguye bagushijwe n'aba banyabinyoma. Yego. Kubera ibyo byose. Yego. Mbasaba ngo igihe cyose uteza amatwi umuntu menya inkomoko y'uwo muntu. Yego. Menya source y'uwo muntu. Yego. Menya intego y'uwo muntu. Yego. Inkomoko y'uwo muntu, source y'umuntu, intego y'uwo muntu. Bizaguhesha kudacurubanza, bizaguhesha kutangirika mu mutima no mu bitekerezo. Yego. Ndashima abayobozi batandukanye bari no mu nzego zitandukanye barimo kugerageza gufasha urubyiruko rwacu n'abandi bose ngo dutange ibintu bifite ubuzima. Yego. Nanjye ndasaba umuntu wese ntazakomeretswe n'icyo yabanje kumva. Itangirira igice cya 24 umurongo wa 59 haravuga ngo reka tumuhamagare twumvire imuvamo. Yego. Reka tumuhamagare twumvire imuvamo. Yego. Ngo nuko baramuhamagara baramubaza ngo uremera kujyana n'uyu? Yego ndabyemera. Bivuga ngo niwo mucyo. Yego. N'umuntu nakuzanira amakuru akagutelefona ntaguzi icyo mfana uwo muntu wenda. Yego. Ntaguzi icyo uwo muntu ashaka kunziza wenda. Yego. Ntaguzi umugabane yashatseho wenda. Ntaguzi ikindi kintu yashaka ko. Ariko mu gihe ushaka kumenya ukuri mbwira na buri muntu wese ntuzigere wemera na rimwe umuntu bashize hariya ngo umucire urubanza utarumva uruhande rwe. Yego. Ntukumva uruhande rw'umuntu umwe. Ntukumva uruhande rw'umuntu naho yarira akazana amaraso. Yego. Rinda umutima wawe. Bibiliya ivuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo niho bikomoka. Amen. Amarira y'umuntu si yagaragaza ko ari mukuri. Ko ashobora kuba ari muri propaganda. Ashobora kuba yaguzwe. Yego. Ashobora kuba yahawe amafaranga. Genda usebye uriya muntu. Turashaka kumutesha agaciro, turashaka kumumanura. Ntabwo wamanura Imana itamanuye. Yego. Nukuri ntabwo bishobora. Nukuri ntabwo wamvanaho umuntu Imana yaramumpaye. Yego. Keretse ari uwa Satani nyine. Yego. Ariko uwo Imana yampaye ntabwo azanyanga kubera uko kubera urwango ufite. Yego. Ntabwo bishoboka. Ntabwo urwango rwawe ruzatuma umuntu anyanga. Ahubwo uwo muntu azashaka kumenya ukuri. Fite secretary general w'umuzungu. Yego. W'umuzungu kazi. Uzi icyatumye aza mu rusengero? Oya. Ntabwo yaje ko ngo akizwe. Uzi kwa kundi abona umuntu akumva undi muntu bavuga ngo ari kuriya muntu numva ngo akoreshwa n'izindi mbaraga. Yego. Oho. Nabyo nari nagiye kubikubaza. Akoresha n'izindi mbaraga. Icyo ni version yindi uzaza ubutaha. Yego, nzagaruka ubutaha. Tuzakivuga ubutaha. Uzaza nguyeho gake. Yego. Aha. Wabyumvise? Araza. Noneho kubera ko ni n'umuntu uba n'umudepite. Yego. Afite parti politike abamo muri Canada. Yego. Akajya yicara mu rusengero. Akura igenzura zose ngo arebe akura research yazambaraga ukuntu zimanuka riba ziva mu mabati abandi basenga bakamira gutya ngo agacunga aho ziri kuva amara ukwezi abiri aravuga ngo mbaye umukristo ngo ibyo bambwiraga ahubwo ngo nariruhije ubusa ngaho kugira ngo mbone umugisha nakomezaga ndi gukanura gusa ndi kureba amabati aho zimanukira aho imbaraga zimanukira aho zituruka nkabona reka data ni ibintu bisanzwe biri mu buryo natuye ibyo biri si naturel by'Imana. Yego. Ni umukristo wacu. Amen. Birumvikana neza niwe secretary general dufite w'itorero ryacu rya Canada. Okay. So hari igihe umuntu ashobora kwibwaza ko yakugiriye nabi ariko bigatuma umuntu ajya gukora ubushakashatsi kuko hari abantu nkunda
abanyarwanda barimo barajijuka wabyumvise kuburyo uvuga umuntu nabi wa muntu akava ngo reka mbaze nkoro ubushakashatsi mbaze ndebe nanjye uyinzana ho uburozi bwawe reka mbaze nkoro ubushakashatsi reka mbaze nkore research agakora akabaza abandi bantu wigeze usengera ahantu hehe wigeze ubona umuntu hehe akabyumva nawe akashaka nk'abantu 10-20 ibyo ni ibinyoma by'uri yasinzana bikurikirana niba yana aka dislikinga kandi wenda yari yarayikinze urimo nabyumva umuntu atakaza icyizere buhoro uko ikinyoma cyawe kiba expose niko icyizere abantu bari bagufite wenda hari abantu bamvumye kubera we yego wenda hari abaruyobozi banyanze kubera we wabyumvise neza babikurikirana bagasanga ntakintu ubona yego bize yesu siko bimeze reka mbaze nkubwire iki kintu wenda ntabwo uzana kirekereho yego ntago nzagikuraho mvuye muri Canada mpakiye ibintu byanjye byose yego imodoka Range Rover yanjye kuko nayiguriye Canada yego n'ibindi bintu byose ndapakiye ndazanye muri container paka mu Rwanda yego ndaje mu rwego official sibyo none si uyu muvandimwe avuga ngo Range Rover ya miliyoni 100 ngahe najyanye nawe aho nayiguriye abona fagitire yayo azi uburyo yaguzwe azi uburyo nayibonye muri Canada niba na gift ntabizi tureke byose uburyo bwayo arabizi tuvuge nk'umunyarwanda kazi cyangwa umunyarwanda muri Canada ubizi ubuhamya bwabyo iyo yicaye akamureba amubona gute sibyo donc bivuga ngo dutange ukuri yego dutange nananyumvaho n'ikindi cyangwa akumva ibindi namamagara mbaze yego kuko fabrication muri isi zirahari yego kubera inzangano isi yaranduye umuntu yaguhemukira akaguhimbira uko ashaka izi technology zihari ubu ngubu umuntu ashobora gufata telefone yawe akavuga ngo reba ukuntu ndi kwandikirana nawe kandi atari utanahari yego umuntu ashatse gukorera ubugome kuri isi yakora ibintu byose yapangana n'undi muntu drama yego bakakuvugaho niwisigeze Paul yavuze ngo ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja yego ubugome rero nibyo batarumva uyu munsi ejo bazabyumva ejo yego niwe se turi kumwe hano yego ku itariki 29 z'ukwa cyenda 2024 yego tuzagaruka hano nkubwire ngo wumvise ikindi cyangwa wenda uzaza kumbaza nzaza kukubaza jyewe jye ntabwo nzongera gutangaza igihuha ntimenye ukuri ntabwo bizongera na n'undi muhungu Joel yaravuze ngo no ibyo kurwanya abantu b'Imana kuko bashaka kubitangamo amafaranga menshi ariko birimo umuvumo witeka ryose yego baraguha amafaranga nubwo umuntu yaguha 10,000 by'amadolari nona umuvumo umwana wawe azarya n'umwuzukuru wawe kandi azawurya ukiriho utarapfa kugira ngo ubone uwo mubabaro yego kuko amarira y'umuntu agahinda k'umuntu Imana irakareka guceceka ntibisobanuye ko udafite ukuri yego kuba naracecetse ntibisobanuye ko ntafite ukuri iyo ncecetse mbavuga ngo ngushize mu maboko y'Imana Imana idirengane nawe Imana ibareho yirwanire yego kandi iyo ngushize mu maboko y'Imana my friend n'ukuri guceceka ntibisobanuye ko tudafite ibyo tuvuga yego guceceka ntibisobanuye ko tudafite ukuri kuki yashize imyaka 8 waracecetse naracecetse nubundi twe tugusembuye
nuko rimwe mwagaragaje ukuri yego mukanasaba imbabazi niyo mpamvu naguhaye audience sindeba ngo ufite views zingana gute sindeba ngo ufite platform imeze gute imana izayizamura ahubwo yewe nkunda kuzamura abantu bakiri bato ahubwo natwe dusengera imana tuzamure cyane yego abo bibona bafite ubwibone yego ngo bafite amacano arebwa akomeye ndakubwiza ukuri cyano irebwa y'ikinyoma iraruta na views babiri bukuri yego kuko babiri bukuri bazazamuka barimo barubaka kuri platform kubaka kuri fondation nziza yego ariko etage ubatse y'ikinyoma izamanuka yego ibiryo wariye by'ikinyoma biza gutera ibibazo muri wowe yego it's a matter of time uwanyanze kubera wowe uzangwa yego iteka ryose uwanyimye uburenganzira bwanjye kubera wowe uwabwimye undi muntu ari we wese nundi muntu wese wari we wese kubera ikinyoma watanze nta mvizi zamanuka kuzimu gizifite hano singaho nicaye twasabye imvazi bisho yeah twebwe ikinyoma cyacu twa twagikomoya ahandi tukishingiraho ariko niyo mpamvu nazamuye ibiganza mba namwe kandi reka nkubwire mukomeze uwo muco yego ku bandi bantu bigaragara nk'ubugwari ariko imbere y'Imana n'imbaraga yego hari n'abantu bihagararaho Ananiya yihagazeho arapfa na Safira yihagararaho arapfa yego bisigara kutwigisha kugira ngo tutamera nkabo kwataka rugaje ntago uzaba ari inyuma ya rugaje uko bangana yego uri rushubusa rugaje ndi mwiza barankunda ndi mubi barankunda yego ndi mugufi cyangwa muremure barankunda yego uko ndi kose baragukunda barankunda ukomeze kose yego barankunda kandi ntago munazanyanga kubera ko wowe uri gukorera inyungu zawe z'urwankano n'ubugome wabufite muri wowe yego ntago bishoboka niba hari nabanyanze kubera kari ya ka video cyangwa niba hari abantu bamfashe nabi kubera kari ya ka video imana izazana baruta bariya yaranabazanya baruta bariye yego bumumaro kukwiza ukuri ku mutima wanjye iziko ntari umujura yego wiba bakene yego ariko mfashe umukene ndemera abakene nishyura mitiwera abakene nishyura amashuri abakene kuko nzaho navuye yego imana yamvanye ahantu kure yampinduriye amateka n'ubuzima nge n'umuryango nabishimira imana amen ni nayo mpamvu icyambere kimenyetso kikomeye cyane yego uriya Scovia yavuga atazi yego iki gihugu ngikunda mu maraso wabyumvise yego hehe mu maraso mu mitsi mu magufuka mu misokoro ahantu hose ikintu kibi cyose wankorera hacho cyagira icyo gihindura ku buzima bwanjye as long as I am in my country amen America nayibayemo yego uburayi narabubayemo yego Canada nayibayemo ntakunze igihugu cyanjye sinakizamo icyo si igisobanuro se ni igisobanuro gikomeye iryo si igisobanuro ni igisobanuro gikomeye cyane nkunda ibyiza no kudakunda igihugu nkareba ibifatika bya bindi uri yavuga yego sinagaruka hano ku bifatika biraho biri yego eh ariko Yesu yasize ubwiza mu ijuru araza mu isi yemera kuvukira mu muvure kugira ngo abone yewe yego na byaba byiza ko nanjye itafari yanjye
uko nabanyifite nkayizamura mu gihugu cyanjye kimwe nabandi. Amen. Ni wo munezero wanjye. Yego. Nawo kuba mu bitabashwa nabanye nabanje mu gihugu cyangwa se niki nibishoboka. Nibishoboka. Uwo murage ntawo mfite. Kuko mfite ntafite uwo murage nk'abandi bagira iyo myumvire. Yego. Natura Amerika, natura mu Burayi, kuko hose mafite abakristo. Ushobora kuba uri n'ahangaha ariko umuryango wari aho ngaho uri. Hari abantu benshi bari mu Rwanda ariko imiryango yabo baramaze kuyijyana mu mahanga. Nta mpamvu nimwe ku ishuri abana nibo ku ishuri baziga kuba bashaka ubumenyi mu mahanga. Yego. Ubwo ni ubumenyi. Nta kindi ubumenyi bazabubona mu mahanga, babige baminuze barangize basi bakorera igihugu cyabo. Yego. Ya ibyo ngibyo ni commitment ifite yanjye ku bana banjye. Yego. Ariko ku gihugu cyanjye uko byagenda kose itafari yanjye ngomba kuzayisiga kuko ni isezerano. Yego. Ni indahiro, ni igihango fitanye n'igihugu cyanjye. Amen. Wansebya ntaho njya, wangira nabi ntaho njya, ni igihugu cyanjye ngomba gushyiraho itafari ryanjye. Yego. Abankunda bose, investors bose bari hirya no hino ku isi, yego, mvugana nabo mu mishinga ikomeye yo kugira ngo bateze imbere igihugu. Igihugu. Murakoze cyane Bisho. Imana ibamugisha. Murakoze cyane bakunzi ba Dia Wacu TV kuba mukurikiye iki kiganiro twagiranye na Bishop Rugagi. Ni ukuri Bisho turagushimiye mu izina ry'abakunzi ba Dia Wacu TV. Kandi turanabagushimiye kuba waraduhaye uyu mwanya. Ni ukuri byaturenze. Byaturenze kuba waraduhaye uyu mwanya kuko hari ukuri kugiye hanze. Hari ukuri kugiye hanze ndetse n'abantu badufataga nk'abantu wenda bari kuvuga ibintu bidafite fact. Ariko turabashimiye kuba mwaremeye kuduhereza uyu mwanya ndetse n'abakunzi bacu ba Dia Wacu TV bakabashe gusobanukirwa ukuri. Rero Imana ibahereze umugisha. Murakoze namwe ndabashimiye. Eh murakoze namwe kandi Imana ibahe umugisha mugejuru. Ah murakoze. Mukomeze muzamuke mutere imbere. Yego. Mutugaburira ibyiza. Yego. Musakaze ubutumwa bwiza. Yego. Bibiliya ivuga ngo ubutumwa bwiza ni bumoza isoni. Yego. Amabuye bazayabakubita baza abandi bazabatera imigati ndagara amabuye y'iminsi yose abo imigati nabo nibaze nabo bazaza igihe kizagera ni nayo mpamvu bizagenda neza. So Imana ibaho umugisha kandi ibagirire neza. Turashimira n'igiterane cya Rwanda Shima Imana uko cyagenze neza. Yego. Imana ihabwe icyubahiro. Murakoze cyane bakunzi ba Dia Wacu TV. Mwabashe kudukurikira kugera kano kanya. Turabashimiye. Niba utarakora subscribe, nta yindi nkunga tugusabye, fata uyu munota ushyireho subscribe. Kandi utura gusaba kuduhereza ibitekerezo ku kiganiro cyiza tugiranye na Bishop. Niba hari ikibazo wumva twazongera kubariza Bishop, ni karibu watwandikira muri commentaire. Bishop yatwemereye ko icyo tuzadukenera kumubaza cyose Dia Wacu TV yayihaye karibu. Rero ni karibu cyane kuri Dia Wacu TV. Mwari muri kumwe nanjye Dia Eugene ku ijwi, imbere ya kamera turi kumwe na Bishop ya Rugagi, umuyobozi w'itoro rya Redeemed Gospel Church mu Rwanda. Kuri kamera twafashijwe na Nzeyimana Christian. Imana ibahereze umugisha, muhahe muronge.